muhaye ikaze nanone kuri Bounce the Life TV. Ino amwanya mwiza mumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimuhe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kwara natwe n'ukuntu mudushyigikira. Tugiye kurebera hamwe ikigisho cyiza mu mabanga y'urugo. Turarebera hamwe uko wazamura ubushake bw'umugore ukoresheje amagambo. Aya magambo 9 hari amagambo menshi ariko hari ayo natoranyije muri menshi ubasha gukoresha bigatuma umugore azamura ubushake ahora agira ubushake ahora kwifuza mu buriri ndetse no mu buzima bwa buri munsi. Buriya biragoye yuko akora n'igikorwa cy'amabanga y'urugo n'umugore utagukwifuza n'umugore utishimiye kwa muri kumwe ryohewe no kuba muri kumwe. Ibi rero abagabo abasore mugomba kwiga ikintu kitwa amagambo. Nuko twabonye neza yuko abagabo bakurugwa nibyo bareba umugore kugira ngo ube rwose umurangije urukundo rwe aruguhundagazeho kandi ruhere witeka akeneye guhora yumva ibintu byinshi bitandukanye kandi bimuryoheye ibintu bituma yumva akunzwe bituma yumva afite agaciro rwose ibyo bintu nibyo bimufasha kugira ngo ibintu byose bigende neza. Abantu benshi batajya babona umwanya ko bari kumwe n'abadamu babo abakunzi babo se biragoye yuko afatisha uwo mugore. Niyo hahandi uzabona umugore uramufite uzi kwa mukore buri kimwe cyose ariko akaguca inyuma kandi wanabireba akaguca inyuma ku muntu ubona rwose wibaza ikintu aba yamukurikiyeho ukakiyoberwa. Buriya hari abagabo benshi muri inosi baba bafite ku mafaranga nta kindi kintu bafite. Hari kaba noneho n'abandi bagabo badafite ku mafaranga ariko bafite icyo umugore akeneye. Amafaranga ni meza ariko ibi ngibi bibuze mu mubano ku mugore nta kintu biba bivuze ahita bifata nk'ibishishwa by'ingurube. Niyo mpamvu ujya wibaza ngo kuki abagore baca inyuma abagabo babo. Hari abagore baba badakomeye mu mutwe we icyo aba yifuza nuko ibyo yifuza byose abibona. Akaba yifuza yuko agira ibintu byiza mu buzima akifuza ko n'umugabo we cyangwa se n'umukunzi we bahorana. Buriya mu maranga mutima y'abagore yifuza kuba ahorana n'umugabo akunda, ahorana n'umuntu wese akunda, n'umugabo uri mu buzima bwiwe. Rero abagabo bahora bahuze bahugiranye uzasanga aribo bazagira ibibazo yuko abagore babo babacika bakabaca inyuma. None nta n'ishyano ho kubona umugore aguca inyuma kandi akagaruka mu buzima bwawe, biba bibabaje kandi biraryana. Hari abagabo bamaze iminsi barimo kukumbwira bafite ibibazo y'ukuntu abadamu babo babafata nabi batabitayeho abadamu babacomoka bakigendera. Nagira ngo urebe neza niba mu ntangiriro by'umwihariko abantu mugishaka ibi byigisha kenshi ngira ngo abari mwe mu byitaho bibaryohere kuko akenshi umubano umugore iyo wubakanye nawo umubano mbese akumeraho nk'ikimata ntanashobora kujya. Kubaka umubano rero nuko ukora ibintu ariko akenshi amagambo abasha kumufata cyane akajya mu marangamutima ya cyane agahora gufiteho ibyiyumviro n'ubushake. Rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza. Turifashisha igitangazamakuru cya Le Coin Séduction d'Alice Belgelac cyo kwa 22 z'ukwa 12 2019 ndetse n'ikindi gitangazamakuru cya Fabrice Julien cyo kwa 10 z'ukwa mbere 2021. Mu biha gaciro bino bintu kuko ni ibintu bibasha gutuma ugira umubano ugira urukundo ruryoshye n'umugore muri kumwe. Kuzamura rero ubwo bushake ku mugore icyo bishatse kuvuga ni ukukora ikintu gituma akwifuza igihe cyose akaba arakwifuza, akwifuze mu buriri, akwifuze muri kumwe, ahantu hose yumve nta n'undi mugabo waba ukurenzeho. Abagabo benshi bashobora kuba banganya amafaranga ariko ikintu abagabo barutanya buriya ni ukumenya gukina n'amagambo kugira ngo bahore bashyushya umutima w'umugore nono ahora abakunda ahora abiringiye. Rero ibanga nta rindi ni ugutuma umugore agira ibyo atekereza muri imagination ziwe, imbaraga z'amashusho mu bwonko bwiwe z'ibintu bishobora kubaho bitewe n'amagambo urimo kumubwira. Akimagina ibintu byiza bimuryoheye ubuzima rwose akumva bumumereye neza. Rero n'ubu udafite ubushobozi bwo gukina n'imbaraga ziri mu bwonko bwe ngo ugire amashusho wandika mu bwonko bwe
bitewe n'amagambo urimo kumubwira, bitewe n'ukuntu umufata umukoraho, bitewe n'ukuntu mureba, biragoye yuko umugore azakwifuza, biragoye yuko umugore azakugira ubushake. Yaba ari mu buzima busanzwe, yaba ari iki ari no mu buriri, nago bizakunda nyine. Umugore rero akeneye yuko ukina kuri imagination ziwe mu mutwe we. Ibintu rero bitandukanye ubasha kumubwira, n'amagambo atandukanye ubasha kumubwira, usha kuyamubwira uyamwandikiye, usha no kuyamubwira mwicaranye imbona kubone. Buriya muzajya mwumva abagore bavuga ati umugabo wanjye ntabwo ari romantike, nago umugabo wanjye ari romantike rwose sinzi bye, bigatuma rero amurambirwa vuba. Ni ngombwa rero yuko niba udashaka umugore akurambirwa, abashe kuba yagucika ajya acomoka yigire mu bandi, ni ngombwa yuko wubaka ikintu cy'amagambo. Aya ntabwo ari amagambo y'ihame, wowe ufite uburyo kina wakubaka amagambo yawe bitewe n'umuntu muri kumwe. Ibi ni urugero ngiye kuba, ariko ntabwo ari amagambo y'ihame. Wowe ufite ukuntu uzajya ushaka amagambo abasha kumuryohera, by'umwihariko abari muri fiancaye mukundana abantu mugishakana. Ibi bintu ni ibintu bibareba, kuko abantu bamaranye imyaka 5-6 bino bintu bitarabaye, akenshi ubizanye gutya ahita yibaza ibindi bintu nyine, akibaza ikikubayeho, ntabwo abiha agaciro. Kubera ko aba yarakomeretse igihe kinini, ni ngombwa yuko abagitangira mutangirane n'amagambo. Basore bagabo mwiga gukoresha amagambo, kuko amagambo abasha gutuma umutima w'umugore uhora ukwiyumvamo ibihe byose. Ijambo rya mbere kumubwira ngo ndifuza kukwereka ibintu byose binezeza mu buzima, abasha kwimagina se ni ibiki bikunezeza, niba ari ibyo mu buriri, nimba ari ugutembera, mbese we kuri we yibaka amashusho wakajya atekereza, agahora afite amatsiko y'ibintu ubasha kumwereka kandi bikunezeza bikuryohera. Iryo ni ijambo ryiza umugore wese yakumva rwose akumva araryohewe. Kabiri, ndakangutse numva ndagukumbuye. Urumva umuntu muri kumwe mu buriri cyangwa se mutanari kumwe, kuba ukangutse ukamukangukiraho kandi ukumva ko umukumbuye, ni ukuri ni ijambo ryiza ribasha kubaka amarangamutima ye rwose, akisetsa aho ari hose, aho agenda hose, agahora atekereza kuri ya magambo wamwandikiye cyangwa se wamubwiye, yaba ari kuri telefone cyangwa imbona nkubone mwicaranye. Gatatu, nakunze kwiriranwa nawe nkakwitaho. Uri mu kazi, ufite gahunda nyinshi urimo gukora, uti nakunze kwiriranwa nawe, byambera ishema, byambera iby'igiciro kuba twiriranwe nkakwitaho. Buriya rero umugabo wita ku mugore rwose ni ikintu cy'ingenzi, n'umugore nawe akora ibintu bihambaye. Icya kane, fite amahirwe yo kubyuka iruhande rw'umugore mwiza kuri iyi si. Ubwo urumva mwiza ni ku isura, umwiza ni mu mutima. Aya magambo rero rwose umugore yumva, yumva rwose urukundo rukomeza rumugurumanamo, agora yumva nezerewe no kuba akuri iruhande. Gatanu, urakoze kuba utuma ubuzima bwanjye bumera neza, bufite icyerekezo. Umugore agahita yumva ko noneho afite n'akamaro mu buzima bwawe. Aya ni amagambo meza umugore wese aba akeneye kumva. Gatandatu, noneho kumwandikira ku kantu konyine, kumutelefona ku konyine ugahita unakupa, cyangwa mwicanye ukamubwira uti ndagukumbuye, kandi none iyo mwicanye muri kumwe mbona nkubone uyu murebamo, kumubwira ko umukumbuye, hari ikindi kintu gihita cyubaka mu mutwe wiwe. Ntabwo umukumbuye kugira ngo ugire gute, ubasha kumukumbura nyine ku mabanga y'urugo, niba umaze igihe mwese muhugiranye, uburyo uramureba umuhoberamo rwose yumva afashijwe, hari icyo kintu kiramunyura. Ubwo urumva ko muri watangira kubaka mu bwonko bwiwe ibintu ukuntu bigiye kugenda. Karindwi, uyu mugoroba unyemerere nkwiteho. Iyo ubwiye umugore ngo unyemerere nkwiteho udahari, umwandikiye cyangwa umutelefonye, bivuze ngo arategereje, yibaza ibintu uri mu mukorere rwose, bigatuma ayo mashusho arimo kubaka mu bwonko bwiwe agutegereza atarambiwe. Umunani, kubwira umugore ngo umuryango wanjye uragukunda kandi urakwishimira ibihe byose, uri ingenzi mu buzima bwabo, nawe ahita yumva ko noneho yaje mu muryango umwifuza, agahora akora ibintu byiza nabo abitaho abakunda. Icyanyuma, simpagarara kugutekereza.
umugore ubimubwiye muri kumwe cyangwa kuri telefone cyangwa umwandikira n'ukuri ibi bintu biramwubaka cyane. Rero bagabo basore ni ngombwa ko mwitoza kuvuga amagambo arakora ibintu byose kuko ari amagambo yondika mu bwonko. Umugore unezerewe udahari mutanari kumwe n'ukuri no mu gihe kibaye ngombwa yuko na gahunda z'amabanga y'urugo zikorwa uzasanga kunezerewe rwose ubuzima mu banyama buramuryohera akumva rwose umuryoheye kuba muvugana biramuryoheye. Bivuze neza yuko rero kuba agutegereza kuba yumva igihe cyose yifuza kwa muri kumwe yumva ibintu byose mukina mukaba inshuti ukaba umukunzi nyine ibyo bintu biramwubaka bigatuma rero igihe cyose ahorana ubushake no mu mabanga y'urugo igihe cyose uwo mudamu uhora ubwirwa amagambo meza uhora witaweho mu magambo mu bikorwa ibyo uzamukorera byose ari kukongeraho n'amagambo uyu ni umugore uhora agutekereza nawe ahora kwifuza ndetse niho azagira n'imbaraga n'igihe kimwe nawe mu bijyanye n'amabanga y'urugo ukabona nawe abasha kugutinyuka akagushotora kuko n'ubundi ntago bijya bikunda akenshi yuko abagore bashotora abagabo ariko biba biri romantike ko n'umugore igihe kigera agashotora umutware wiwe. Ni ngombwa rero rwose ibintu kwa mubyubaka inshuti zanjye kwinda biruta kwivuza. Hari igihe wicira guraho ngo umugore wanjye ntakigenda ahubwo se niba ntakigenda wowe wakoze iki banze utekereze ikintu uba wakoreye uwo mugore kugira ngo rwose ibintu bigende neza. Buriya ijambo ryiza mu matwi y'umugore rihora rituma afite umuriro umubiri wose rwose ubukora neza ibyumvira bye byose birakora neza imisemburo ye rwose irakora neza naho se umugore wawe azajya ahora arira ahora yigunze ko yakubuze ntazi nguriye ntazi nguri mu biki ahora gukeka ibintu byinshi urangira yuko ubushake bwo mu mabanga azabukura hehe ahubwo azajya akunda agahita kubona akahikira muri imaje mu mutwe wiwe mu bwonko bwiwe ahantu wiriwe cyangwa n'ibintu wiriwemo. Inshuti zanjye kwinda biruta kwivuza. Ni ngombwa yuko wubaka ibintu byiza kandi ibi bintu iyo bihari mu rugo umugore wakaba ari inshuti yawe akaba ari umukunzi wawe kuko yumva aya magambo bituma rwose urugo rwanyu rukomeza kumera neza. Ariko ibaze muri fiance abantu bari muri fiance babona ibyo bavugana barakina bagaseka bagatembera ariko rwose umuzimu n'umudayimoni uza mu rugo agasanga umuntu ntimuvugana umuntu ari mubye undi ari mubye umwe yicaye hariya kuri telefone undi yicaye gusoma igitabo hariya naguseka nakugira gute ibyo bintu se urugo rugo rwagira hehe. Niyo mpamvu rero nshuti zanjye utazabona usenye ukavuga ngo kuki nsenye ngo abantu ngo niba abantu hari umugore uramenye nta mugabo watwara umugore wawe mu gihe wowe ufite imbaraga z'ijambo nago bishoboka kandi uzi kuvuga neza ukamuha ibyo ushoboye kumuha abasha kudatekereza ibindi bintu by'amafaranga keretse ari wa mugore wazanye ari mukunda bintu yaragushakiye ngo umubera kamashini kamafaranga ariko umugore wagushatse gukunda nanubwo ibintu rwose bijya bikora ibintu naga abirambirizwaho ariko iyo wamushatse mukundana azi ubushobozi ufite abunezererwamo. Rero nshuti yanjye kwinda biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze yakiye muri comments n'umushya kwica no kula like na subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe gicuro kwana namwe bona yidofote uwimuhwe na utaha ndi video ikurikira. Bye bye.